Batakivugana, banze kubabarira pe. Hari bamwe partie imwe yabaye iyi ngiyi, iyindi iyi ngiyi. Abantu bavukana, abantu basangiye amaraso, ugasanga ngo umwe ari muri aba, undi ari muri aba. Ndagira ngo twongere tugarure urukundo rwacu rwa kera, nibwo Imana izatwishimira. Tugarure urukundo rwacu rwa kera. Uwakoroganye na mugenzi we basabane imbabazi, bababarira. Minsi mike turi dusigaje mu isi, tugerageze gutanga urukundo. Ariko uzi kuba ufite umuryango muzima, wagira ikibazo ukabura n'umuntu umuhamagara? Biteye isoni. Mwongere mugaruke, tugaruke twubake ubumwe, twubake urukundo, twubake kubahana, twubake kubabarirana. Imiryango yongere imere nka kurya kwa mbere. Abantu basangiraga amata, abantu basangiraga icyayi, abantu bagiraga igihe bagahura, ubuzima bukagenda neza. Ku bamwe babaye akagara, abandi babaye abangaba. Ubuzima bwo kubaka umuryango ni uguhuza ubumwe, ni uguhuza inkoni imwe y'amahoro. Ariko inkota zihora zicumita mu mitima, umuntu wese witwaje inkota icumita mu mitima, iyo nkota yawe hari abandi bari bayitwaye, ntibyabahiriye, nta nubwo bageze ku bikomeye, nta nubwo iherezo ryabo ryabaye ryiza. Niba ushaka kuzabona ibyiza, iga nawe gutanga ibyiza, iryo ni ihame. Nimba ushaka gutunga amahoro, yaheza abandi. Nimba ushaka gukundwa, kunda abandi. Mwongere mugarure urukundo, mwongere mugarure urukundo, mwongere mugarure urukundo, mwongere mugarure urukundo. Mureke imitima ikomeye. Murinzi yaravuze ngo "Panapo upendo", byose biza bigendana. Urukundo buriya ruza rutwikira ibyaha byinshi. Ikindi congeyo, bene data, jambo ndagira ngo mureke imitima ikomeye, ngo runaka azonsuzugura nimusaba imbabazi, ngo azonsuzugura, ngo ese arantunze, ngo yego mfite ibimpagije. Ibyo ngibyo ntibihagije. Iyo ufite icyo gihagije ni ukugira urukundo rwo mutima. Iminsi mike dusigaje, ndagusaba, niba wifuza kuzabona Imana, reba abantu bari mu mutima wawe utarababarira, ubababarire, uture umuzigo wawe. Nibatakubabariye, ubarekere umuzigo wawe, uzobaremerera. Ndabashimiye cyane. Tuzagenda tubana mu magambo yo guhugurana, mu magambo yo.